Yo, ese guys, dete amakuru y'urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo ayashakira iki? Ese dete yaba agiye kugaruka mu gakino ko kuba noneho yatesha umutwe Niyori ku buryo yatandukana na Nyambo? Ese dete yaba agiye kongera kugaruka mu gakino bya nyabyo? Guys, Niyori aragatoye, dete yongeye kumuzira, dete yongeye gufata inzira ya mbere aza kumutesha umutwe. Kandi Niyori turabizi ko ari umunyantege nke, Niyori turabizi ko ubwe wenyine atifasha dete, turabizi ko dete yikurura kuri Niyori birenze, kandi na Niyori nawe aho aturumbira amwe amuha umwanya wo kuba yamutesha umutwe. Guys, ese wowe ubona Niyori ibintu byose bimubaho atari we ubyitera? Guys, rero ni barwo rwa mbere ugeze hano kuri Vinke Empire, mwaha ikaze. Ndagusaba kugira ngo wakora subscribe maze dukomeze tugendere mu zindi benefits zose mari kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe kubona Niyori akomeza kuba yaba inshuti na dete kandi azi neza ko ibyabaye imbere ari dete wabikoze byo kuba yaba atandukanye na Nyambo, none Niyori kano kanya tukaba turi kubona n'ubundi ari guha umwanya dete, ese Niyori muri kubona ukuri kwe ari ukuhe? Ese Niyori mubona arwanirira umuntu akunda? Ese guys, Niyori mubona ibintu by'aba ari gukora abanza kubitekerezaho? Guys, Niyori turabizi ko iyo ageze kuri dete ntabwo abasha kwifata, Niyori iyo ageze kuri dete ntabwo amubwiza ukuri, kandi turabizi ko Niyori iyo ageze kuri Mutesi we aramusomera akamubwiza ukuri kose guhari, ariko iyo ageze imbere ya dete wagira ngo sinzi ibintu bimufata. Ese Niyori mubona we azabasha kwikura muri kariya gakino ka dete ndetse na Ive? Ese guys, wowe kutekereza ko dete kano kanya yongeye kugarukira Niyori, urabona urukundo rwa Niyori na Nyambo aka kanya rutagiye kuba rurangiye? Guys, Ive turabizi ko agakino ke bizarangira agatsinze, Ive turabizi ko akomeza guharanira Nyambo. Ese Ive mubona hari umunsi bizagera agatsindira Nyambo akaba uwe burundu? Guys, biragoye mu gihe Niyori agihumeka umwuka w'abazima, kandi biragoye kugira ngo Ive azatsindire Nyambo. Ive ubu ngubu tuvugana ari kunyura mu nzira mbi, Ive ubu ngubu tuvugana si umwizerwa, Ive ubu ngubu tuvugana ari guta agaciro mu bantu. Ese Ive nimba ashaka kurwanira Nyambo ntiyakagombye kunyuza ibintu mu mucyo? Ntiyakagombye gufata ibintu nk'uko biri? Guys, rero Ive we mu gutsindira Nyambo bizamugora. Kandi rero guys, niba uri umukunzi w'ibanga, ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu wiyumva. Ndagusaba kugira ngo utange ibitekerezo byawe, umbwire: ese Niyori yakora iki kugira ngo yikuremo dete burundu? Ese Niyori muri kubona hari ikintu yakora kugira ngo Niyori hari ikintu yakora kugira ngo dete atazongera kuba yamwegera? Guys, niba uri umukunzi w'ibanga rero, ndagusaba kugira ngo batange ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu wiyumva. Turabizi ko Niyori nubwo yemera Nyambo, turabizi ko agera imbere ya dete nawe akaba nk'umuntu ukunda dete, kandi turabizi ko Niyori nta rukundo agirira dete, ariko sinzi impamvu agera imbere ya dete agatangira kuba akantu k'akajiji. Guys, rero Niyori turabizi ko dete yamuzuye, dete ubu ari hafi kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo, kandi turabizi ko Niyori ibi ngibi byo aba arimo, dete turabizi ko ibi byose azabigeraho byo kuba yabatandukanya. Guys, rero filime yacu Ibanga irahari, kandi namwe mukunda Ibanga turabizi ko muhari. Ikintu cya mbere mba nkusaba, nibura umukunzi w'Ibanga wuzuye ndetse ukaba unashaka kugira ngo ube waba umunyamuryango wuzuye, ni uko wakora subscribe no kuri Venke Empire, maze tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mba kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu hano kuri Venke Empire ariyo channel yonyine ikugezaho behind scenes z'ubwenge ndetse behind scenes z'ukuri. Guys, rero ibya Ive byo tube tubishyize ku ruhande ndetse tugaruke ku bya Nyambo na Niyori. Ese guys, Niyori na Nyambo ubona urukundo rwabo ari urukundo rungana iki? Ese ubona urukundo rwa Niyori na Nyambo ruzagera kure? Ese guys, Niyori. Mu gihe ataracika ku bantu bose, ubona Niyori azakundwa na Nyambo, urukundo rwabo rukabasha kuba rwakura rukanagera kure? Guys, biragoye. Kandi ikintu cya mbere nkusaba, niba ugeze hano kuri Venki Empire, ndagusaba kugira ngo bakora subscribe, maze dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero reka tube turetse Niyori na Nyambo, twigarukire kuri Tereza. Tereza turabizi ko nawe atari umuntu uvugirwamo. Tereza turabizi ko akunda kwihambira birenze. Tereza turabizi ko ikintu icyo ari cyo cyose iyo kibaye yihagararaho. Ese murabona Mudugudu araza kumunnyaho akemera? Mudugudu murabona araza kuba yamukandagira ku mutwe Tereza akemera? Tereza turabizi ko ibyo ngibyo ntiyabikozwa. Tereza turabizi ko ari umuntu ukunda kuba ari umuntu w'umunyakuri, umuntu utagendera mu mafuti. Tereza turabizi ko Umudugudu nta n'ikintu na kimwe yamutwaraho. Guys, rero murabizi filime yacu Ibanga irahari, namwe mukunda Ibanga turabizi ko muhari. Niyo mpamvu twe tuba turi hano ngo tube tuganira kuri filime zacu ziraza kuba zasohoka. Guys, rero aka kanya ubu tuvugana, murabizi ko Soso yatangiye kwitwara neza kuri Kiramani. Soso turabizi ko ubu ngubu yatangiye kuba umwana mwiza kuri Kiramani. Tuzi ukuntu ejo bundi hashize yamushihuraga bya hatari. Ese guys, Soso yaba agiye guhinduka akaba umwana mwiza noneho ku buryo yazageraho agakundwa na Kiramani? Guys, turabizi ko Soso impamvu ari kwigira umwana mwiza, turabizi ko Soso yamaze kumva ko Kiramani noneho yagafashe. Turabizi ko Soso impamvu atangiye kwigira umwana mwiza ari uko yumvise ko Kiramani yatangiye kuba yahinduka, kandi Soso turabizi ko nta mukunzi afite. Soso impamvu yaba ari kwitwara neza kuri Kiramani se, wowe uratekereza ari iyihe? Soso impamvu yaba atari uko bamubwiye ko kuba yatereta Queen byarangiye? Ese Soso iyo mpamvu yo ntiwayimukekera? Guys, rero nibura umukunzi w'Ibanga, turabizi ko ubu ngubu tuvugana Kiramani ndetse na mama we bari mu byago. Kiramani na papa we bari mu mazi abira. Ikosa bakoze rimwe rigiye kubashyira hasi, ikosa bakoze ryo kuba bajya gufata irembo ku muntu badakundana rigiye kubashyira hasi, rigiye no kubandagaza. Ese guys, ubona amafuti bakoze ari ay'ukuri? Ese ubona ikosa bakoze ryo kuba baje gufata irembo ku muntu badakundana, ese ubona iryo kosa rizababarirwa? Guys, rero murabizi ko mwebwe tubakunda, murabizi ko mwe muri abakunzi b'Ibanga, muri abantu b'agaciro hano kuri Venki Empire. Ikintu cya mbere ngusaba no kuba watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu wiyumva nibura umukunzi w'Ibanga. Ikintu cya kabiri ngusaba no kuba watanga ibitekerezo byawe, ndetse ukanakora subscribe, maze tukajya dukomeza tugendera mu zindi benefits zose mbari kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero Kiramani we turabizi ko ari kurwana n'ikintu cy'ikinyoma cyo yabeshe. Kiramani turabizi ko ari kurwana n'ikintu kizamukoraho burundu. Kiramani ubu tuvugana, we na Queen ntabwo tuzi nimba bazongera kurebana mu maso. Ibaze Queen umunsi azaba yamenye ko ari Kiramani waje gufata iwaye ibirembo, ukuntu Queen azabyakira. Ese Queen ubona atazahita atererana Kiramani ku buryo batazongera kuba banahura? Ese wowe utekereza ko Queen azihanganira Kiramani bakakomeza bakaba inshuti? Guys, biragoye ko Kiramani yakomeza kuba inshuti na Queen kandi Kiramani yaramugambaniye, kandi na Queen turabizi ko nawe yemera abantu b'ukuri. Ese Kiramani ko yakoze ibintu akabikora nk'aho ari ibya nyabyo, akaba ari kwicuza, ese Kiramani muri kubona iri kosa yakoze ritagiye kumukoraho ubuzima bwe bwose? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, rero ikintu cya mbere musaba ni ukuba wakora subscribe, maze tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose bari kubageza umunsi ku munsi. Kandi ikindi cya kabiri ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ukambwira ngo filime yacu Ibanga uri kuyibona gutya, cyangwa se filime yacu Ibanga. Akantu wabonamo kahindukamo ukakambwira, bundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose mba ndi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero Dete we intego ye agiye kuyisubukura. Dete ubanza agiye kongera kubyutsa umubano we na Niyori. Dete twari tuzi ko ubu ngubu ahugiye kuri Gahima, none turabona ko Dete ubu ngubu tuvugana yongeye kuba yagarura ubwenge bwo kuba yakora akazi Ive yamuhaye. Dete yongeye kuba yagaruka gutesha umutwe Niyori bya nyabyo. Ese guys, wowe iyo utekereje ko aka kanya ubu tuvugana Nyambo yamaze kumenya ko akagambane kabo banyuramo kose, kuko bayatandukana, Niyori na Nyambo yabatandukanya. Ibaze Nyambo aka kanya amaze kumenya ko ari Ive ubu bibiri inyuma. Ese ubona Nyambo we yakorera iki Ive? Ese ubona Ive noneho yongera kuguma muri kino giturage? Guys, filime yacu irahari, kandi ikintu cya mbere nkusaba ni ukuba wagira inama umuntu ubona ari mu byago muri filime yacu Ibanga. Kandi guys, murabizi ko Niyori ubu ngubu tuvugana warababaje Niyori, kuko Dete yamuhagurukiye. Dete yahagurukiye Niyori bya nyabyo. Guys, rero murabizi ko tudatinda mu magambo, ibikorwa nibyo byivugira. Ndagusaba kugira ngo bakora subscribe no kuri Venke Empire, maze dukomeze tugende mu zindi bene zose mari kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, rero twongere duhure kuri indi episode ikurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane.